ishimwe kubw'amahirwe iduhaye kuza imbere yawe muri iki gitondo. Izina ryawe rihimbazwe. Dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, soko y'ibyiza, izina ryawe rihimbazwe. Tuje imbere yawe muri iki gitondo kuko imitima yacu igufitiye inyota, kandi warivugiye ngo uza aho ndi sinzamwirukana na hato, ahubwo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye. Kandi ibyo wabivuze werekeza ku mwuka wera uw'abakwizera bendaga guhabwa. None natwe tuje imbere muri iki gitondo ngo ubwo waduhaye umwuka wawe utumenyeshe n'ibyenda kuba, mu izina rya Yesu. Muri iki gitondo tuje imbere y'Imana tunezerewe kuko tuzi ko imbere yayo ariho hari amahirwe yose. Nta wundi dufite wo kwishingikirizaho usibye Imana umubyeyi wacu. Muri iki gitondo rero tugiye gusoma amasomo atatu, maze twinjire mu cyigisho kivuga urubanza, kandi urubanza rureba itorero ry'Imana, urubanza rureba Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Ahari umuntu yavuga ngo mbese ayo magambo akomotse he? Ariko ayo magambo akomotse muri Bibiliya no mu mwuka w'ubuhanuzi. Yoweli igice cya 2 umurongo wa 1 haranditswe ngo nimuvugirize impanda i Siyoni, muvugirize induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi, kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi. Muvugirize impanda i Siyoni, muvugirize induru ku musozi wanjye wera, abatuye mu gihugu bose bahinda umushyitsi, kuko umunsi w'Uwiteka uje ugeze hafi. Ni umunsi w'umwijima w'icuraburindi, umunsi w'ibicu bya rukokoma n'ibihu. Uko umuseke utambikira mu mpinga z'imisozi, niko ubwoko bukomeye kandi bufite imbaraga bwadutse, nta bwigeze kuboneka bumeze nkabwo, kandi hanyuma yabwo nta buzaboneka, ndetse no kugeza mu bihe byinshi bizakurikira. Igihe umuhanuzi Danieli yerekwaga iby'iminsi y'imperuka, yarabwiwe ngo ni iby'igihe gishize kera. Ariko twebweho ntabwo ari iby'igihe gishize kera, ni iby'uyu munsi. Tubonye umuhanuzi Yoweli avuga ngo nimuvugirize impanda i Siyoni, kandi Siyoni twabonye ko ari mu itorero ry'Imana. Igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 9. Mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 9 duhereye mu gice cya 8, Ezekiyeli yeretswe uburyo Imana ifuha. Umwuka w'Imana aramujyana amwereka i Yerusalemu mu ngoro y'Imana. Abona ibizira bihakorerwa, ikizira ku kindi, ikizira ku kindi, ikizira ku kindi. Cyakora icyaherutse ikindi ni uko abantu bateye umugongo aho isanduku y'isezerano iri, aho isanduku y'ibihamya iri, aho amategeko y'Imana ari, bakerekeza amaso iburasirazuba bagasenga izuba. Mu gice cya 9 rero hagaragaza uburyo abantu b'Imana bashyizweho ikimenyetso. Noneho umurongo wa 5 haranditswe ngo babandi arababwira numva ati nimugende munyure mu murwa mumukurikiye, maze mukubite amaso yanyu ye kubabarira, kandi mwe kugira ibambe, mutsembeho umusaza n'umusore n'inkumi n'abana bato n'abagore, ariko umuntu wese ufite icyo kimenyetso mwe kumwakura, ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera. Ni ubuturo bw'Imana bwera ni ubuhe? Abantu bagombaga guherwaho ni ab'i Yerusalemu. Uyu munsi umudiventiste w'umunsi wa karindwi unteze amatwi arabizi neza yuko itorero ry'Abadiventiste w'umunsi wa karindwi ni ipica neza y'Abisirayeli bageranwa n'ubwoko bw'Imana buri mu isi. Rero kugira ngo aya magambo tuyashimangire, tubonye yuko ndetse muhere mu buturo bwanjye bwera, nuko bahera kuri abo basaza bari imbere y'inzu.
iri ni isomo rya kabiri tubonye. Tugiye ku isomo rya gatatu, noneho tukinjira mu cyigisho neza nyirizina. Isomo rya gatatu, urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero, igice cya 4 umurongo wa 17, ndetse niba na ngombwa turasoma irya 5, irya 4 n'irya 5, kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukabanziriza mu b'inzu y'Imana. Ariko se niba rubanziriza kuri twe, iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza rizamera rite? Kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa, utubaha Imana n'umunyabyaha bizabaye. Urubanza rugomba guhera kuri twe. Ibyahishuwe igice cya 14. Mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 14 hagaragaza ibintu bibiri bikomeye. Icya mbere, uhereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 5, hagaragaza abantu bagaragaye bahagararanye n'umwana w'intama ku musozi wa Siyoni. Kandi umusozi wa Siyoni twigeze kwiga mu buryo buhagije, tubona ko umusozi wa Siyoni ushushanya itorero ry'Imana. Ngiye kubabwira amasomo muyafate kugira ngo twinjire mu cyigisho. Umusozi wa Siyoni ugereranywa n'itorero ry'Imana. Urebye amagambo yanditswe muri Zaburi ya 24 umurongo wa 3 kugera wa 6, Yesaya igice cya 33 umurongo wa 14 kugera 16, Zaburi ya 15 umurongo wa 1 kugera wa 5, n'Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 22 kugera 24. Maze rero tujye ku murongo wa 6. Nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru, afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ngo abubwire abari mu isi bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amoko yose. Avuga ijwi rirenga ati, nimwubahe Imana muyihimbaze, kuko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Marayika wa kabiri akurikiraho ati, iraguye Babuloni, wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoga, ari zo ruba ry'ubusambanyi bwawe. Marayika wa gatatu akurikira n'ijwi rirenga ati, umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa ku kiganza, uwo niwe uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo. Kandi azababazwa n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kubabazwa kwabo ucumba iteka ryose. Ntibaruhuka ku manywa na nijoro baramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo. Aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana bakagira guhamya nk'ukwa Yesu. Uyu mwanya tugiye kuganira ku cyigisho kivuga ngo urubanza ku Badivantiste b'umunsi wa karindwi. Aya magambo aboneka mu gitabo Ibihamya by'itorero, umuzingo wa 4, paje 384 kugera 387. Aya magambo ngiye kuyasoma uko yanditse, nta jambo na rimwe simbutse. Kubera iki? Kubera yuko tugeze mu gihe cya nyuma. Buri wese agomba gusobanukirwa n'iby'urubanza, noneho utareba abanyamahanga, ahubwo rumureba we nk'umuntu ugize itorero ry'Imana. Ikindi kandi mu gitabo inyandiko z'ibanze paje y'urubanza rero tugomba gusobanukirwa n'urubanza kandi tukarwitaho cyane. Ibihamya by'itorero umuzingo wa 4 tugiye gusoma guhera kuri paje 384 tugere 387. Mu gitondo cyo ku itariki 23 Ukwakira cya 879 nka saa 8 z'ijoro, umwuka w'Imana yanjeho, nuko mbona iby'urubanza rugiye kuza. Ntabwo iki cyigisho twari bukige neza ngo tucyumve tutari twasobanukirwa umwuka w'Imana. Sinabona ururimi rwavuga neza ibintu byanyujijwe imbere n'uburyo byaremereye cyane umutima wanjye. Umunsi ukomeye w'urubanza rw'Imana wasaga naho wageze. Abantu ibihumbi byinshi bari bateraniye imbere y'intebe nini ya cyami, yari yicayeho n'umuntu wagaragaraga mu ishusho y'icyubahiro gikomeye cy'umwami. Imbere ye hari ibitabo byinshi, kandi ku gifuniko cya buri gitabo hari handikishijweho inyuguti z'izahabu zasaga n'ibirimi by'umuriro ngo igitabo cyo mu ijuru.
hanyuma kimwe muri ibyo bitabo cyari kirimo amazina y'abavuga ko bizera ukuri kirabumbuwe. Ni bande bavuga ko bizera ukuri muri iki gihe? Ni Abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Ubwo rero hano ndagira ngo ibintu byumvikane neza. Hanyuma kimwe muri ibyo bitabo cyari kirimo amazina y'abavuga ko bizera ukuri kirabumbuwe. Ako kanya amaso yanjye akurwa kuri za miliyoni nyinshi zari zikikije intebe ya cyami, maze nita gusa ku bavugaga ko ari abana b'umucyo n'abana b'ukuri, Abadivantiste b'umunsi wa karindwi. Abadivantiste b'umunsi wa karindwi ni njye ubyongeyemo kugira ngo mwumve neza abiyita abana b'umucyo n'abana b'ukuri. Iryo ni itorero rya Laodikiya. Uko amazina yabo yahamagarwaga umwe umwe n'imirimo yabo ikagaragazwa, mu maso yabo harabagiranaga umucyo w'ibyishimo byera wasakaraga mu mpande zose. Ariko ibi birasa naho atari byo byaremereye umutima wanjye. Utega amatwi rero. Ikindi gitabo cyarabumbuwe cyari cyanditswemo ibyaha by'abavuga ko bizera ukuri. Ibyaha by'abantu bavuga ko bizera ukuri, kubera ko ibi byaha bitagaragariraga amaso y'abantu, ariko byari bibitswe mu gitabo cy'Imana. Munsi y'umutwe w'amagambo munini witwa inarijye hakurikiragaho ibindi byaha byose. Inarijye, icyaha cy'inarijye ni icyaha kibi gikomeye cyane, ni nacyo cyaha bigaragaye yuko cyari imbere y'ibindi byose. Inarijye, ibintu byose ni jyewe, icyavugwa cyose ni jyewe, gahunda yose ni jyewe, nta kintu cyakorwa ntahari, ntabwo abandi bavugwa. Inarijye. Hejuru ya buri gasubi k'ibyaha habaga hari umutwe w'amagambo yabyo. Munsi yabyo imbere ya buri zina hari handitswemo ibyaha bito, ibyaha bitagaragarira amaso y'abantu. Munsi y'umutwe w'icyaha cyo kwifuza wasangaga ibyaha by'uburiganya. Munsi y'umutwe w'icyaha cyitwa kwifuza, ubwo kwifuza ni icyaha gifite umutwe munini w'ibyaha biri munsi, ugizwe n'ijambo ryitwa kwifuza. Twahereye ku ijambo inarijye tugeze ku ijambo ryitwa kwifuza. Wasangaga ibyaha by'uburiganya, ubujura, gutwara iby'abandi ku ngufu n'irari ry'iby'isi. Munsi y'umutwe w'icyaha cyo gushaka kuba hejuru y'abandi wasangaga ibyaha by'ubwibone no gusesagura. Ndagira ngo twite kuri iyi mitwe y'ibyaha. Umuntu wumva yuko ari hejuru y'abandi, yumva yuko mu kazi afite inshingano ziri hejuru y'abandi, nyamara kandi mu murimo w'Imana abo bantu ari abavandimwe. Kubera yuko urwego rwawe rw'umurimo utekereza ko ruruta urw'abandi, nyamara ndagira ngo mbabwire ko ibyo ni ibintu byatekerejwe bishyirwaho n'abantu. Yesu yabwiye abigishwa be ngo muri abavandimwe, nta mukuru muri mwebwe. Ariko niba mwebwe mwarashyizeho eshelo, tukaba tubizi neza yuko aho turi twagiye twigeramo ingero runaka mu murimo w'Imana. Bamwe kuko bari ku cyiciro runaka bakira ibirenze iby'abandi, nyamara ari abavandimwe. Ibyo ntabwo byashyizweho n'Imana, kubera yuko Kristo dufata nk'abavandimwe. Niba rero dukora umurimo w'Imana, dukwiye kugira benefit zingana. Gushaka kuba hejuru y'abandi wasangaga ibyaha by'ubwibone, kumva yuko ukomeye ukibona. Icya kabiri, gusesagura, kumva yuko aho ugiye niba uri umuntu w'Imana udashobora kugenda ngo wicishe bugufi, aho ukagenda mu mutungo w'Imana ukawubamo nk'umuntu ubayeho kimwe n'ab'isi. Gusesagura. Munsi y'umutwe w'icyaha cy'ishyari rero, ubwo mu cyaha cyo kwishyira hejuru harimo ibyaha bibiri, hari ubwibone no gusesagura. Aya magambo ndi kuyasoma mu bihamya by'itorero. Icyaha cya gatatu, icyaha cy'ishyari, munsi yacyo habagamo ibyaha by'ubugome, kwifuza iby'abandi n'inzigo. Hanyuma y'icyaha cyo kutirinda, ubwo undi mutwe w'icyaha kutirinda,
cyari gihagarariye urutonde rurerure rw'ibyaha biteye ubwoba: ubuhehesi, ubusambanyi, kwiyegura ibyifuzo bya kinyamaswa n'ibindi. Ntihazagire umuntu wibeshya ngo agire ngo kutirinda si icyaha. Nta muntu uzinjira mu bwami bw'Imana atirinda yarabonye uyu mucyo wose. Rero niba ubwira abantu ngo nimubeho uko mwishakiye, ntabwo ufite umugabane ku giti cy'ubugingo. Maze ibyo byaha mbibonye ntyo nuzurwa n'umubabaro utavugwa, nuko ndataka nti ninde ushobora gukizwa? Yatatse amagambo aboneka mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 6. Ibyashiwe igice cya 6 umurongo wa 17, mu magambo ya Luka haranditswe ngo ninde ubasha guhagarara adatsinzwe. Ayo magambo kandi aboneka muri Yoweli igice cya 2 umurongo wa 11. Ninde ubasha guhagarara adatsinzwe ubwo bimeze bityo? Ni bande bambaye ibishura bitari ikizinga? Ni bande bagaragara mu maso y'Imana yera kandi itunganye badafite icyaha? Niyo mpamvu tugomba gusobanukirwa n'ibyahishuwe igice cya 7, tugasobanukirwa n'abantu 144,000 bazahagarara badatsinzwe. Abo bantu ibyabo biboneka mu byahishuwe igice cya 7, ibyahishuwe igice cya 14 uhereye ku murongo wa 1 kugera wa 5. Abo bantu baboneka muri Zaburi ya 15 umurongo wa 1 kugera wa 5. Abo bantu ibyabo bigomba kwitabwaho cyane. Zaburi ya 34, Zaburi ya 24 umurongo wa 3 kugera wa 6. Aba bantu ibyabo biboneka muri Yesaya igice cya 33 umurongo wa 14 kugera 15. Aba bantu kandi ibyabo, imibereho yabo n'imyitwarire yabo uzayisanga muri Zaburi 119. Muri Zaburi 119. Kandi nushaka kubona uburyo bazaba bahagaze bemye, uzayibona muri Zaburi 118. Mu gihe uwera wari wicaye kuri iyo ntebe yahinduraga impapuro za cya gitabo buhoro buhoro, amaso ye yari yerekeye kuri abo bantu, kandi mu maso ye hasaga n'ahari gutwika ubugingo bwabo. Kandi ubwo nibwo buri jambo ryose na buri gikorwa cyose byo mu mibereho yabo byabanyuraga imbere bigaragara neza nk'aho byandikishijwe inyuguti z'umuriro. Ako kanya bafatwa no gutengurwa, no mu maso habo harasuhererwa. Bwa mbere ubwo bari bazengurutse ya ntebe basaga naho ntacyo bitayeho, ariko noneho ubu mbega uburyo bari bahindutse! Umutekano biyumvagamo wari wagiye, mu mwanya wawo hari ubwoba bukomeye cyane. Nimureba ko abantu biyise abakiranutsi bakumva nta kibazo bafite. Nimureba ko tugenda tukumva tumeze nk'aho ijuru ryose turifite mu biganza, ko tuvuga ngo turi itorero ry'Imana. Vuba bidatinze tugiye gutungurwa cyane. Aba bantu noneho mbega uburyo bari bahindutse! Umutekano biyumvagamo wari wagiye, mu mwanya wawo hari ubwoba bukomeye. Buri wese yatinyaga ko yaza kuba mu mugabane w'abari busanzwe badashyitse. Buri jisho ryari ryerekeye ku wicaye kuri ya ntebe, maze ubwo ijisho rikomeye kandi rigenzura imitima ryerekeraga kuri iyo mbaga, imitima iratengurwa, kuko buri wese yahise yicira urubanza nta n'ijambo riravuga. Mu gahinda gakomeye buri wese yemera gukiranirwa kwe, kandi abona mu buryo bugaragara neza ko igihe yacumuraga yari arimo kwigizaho impano y'igiciro y'ubugingo buhoraho. Iri tsinda rimwe ryari ryaranditsweho ko ari abananije abandi mu murimo. Mwumve, muri abo bantu bagombaga kurimbuka, muri abo bantu bazarimbuka bagaragaye, itsinda rimwe ni iry'abantu bigaragara yuko bananije abandi mu murimo. Mbese umuntu ananiza undi mu murimo gute? Ibyo nawe ubitekereze, nyuma yo kwiga iki cyigisho ubitekereze neza. Abifuza iki cyigisho uku cyanditse ndakibashyikiriza, baze kwandika muri comment, bashyiremo email zabo cyangwa nimero za telefone.
itsinda rimwe ryari ryaranditsweho ko ari abananije abandi mu murimo. Abananije abandi mu murimo. Ubwo ijisho rihinguranye ry'umucamanza ryaberekeragaho, ibyaha byabo byo kutagira icyo bitaho byarahishuwe uko byakabaye. N'iminwa ididimanga bemera ko bagambaniye icyizere kera bari baragiriwe. Baraburiwe kandi bahabwa amahirwe, ariko ntibigeze babyitaho cyangwa ngo bikosore. Ariko ubu noneho babasha kwibonera uburyo bakeresheje cyane imbabazi z'Imana. Ni ukuri ntibigeze batura ibibi byabo, ahubwo nka cya giti cy'umutini baravumwe kuko batigeze bera imbuto kandi uko batigeze bakoresha impano bahawe. Iryo ni itsinda rimwe. Mugiye kumva itsinda rya kabiri. Irindi tsinda ni ry'abantu bashyize inarijye yabo imbere bagakorera kwibonera inyungu zabo gusa. Bene abo ngabo ni abantu batigeze basobanukirwa neza ko turi ibisonga by'Imana, tugomba gucunga umutungo w'Imana neza. Waba ubikora uri mu itorero, waba ubikora uri mu nshingano z'ubuyobozi, waba ubikora uri umwizera usanzwe, aba bantu turi kubona n'abo mu itorero ry'Imana, ibya rubanda ntibitureba. Ntabwo bari abatunzi ku Mana ndetse ntibitaye ku byo Imana yabashakagaho. Nubwo bavuga ko ari abagaragu ba Kristo, ntibigeze bamuzanira umuntu n'umwe. Ibi nibyo byabwiwe abafarisayo ngo mw'abafarisayo mwe mwandyarya, mwahagaze ku muryango nimwinjira mubuza n'abandi kwinjira. Iyo umurimo w'Imana ari wo wari ushingiyeho, wari kuba waracogoye, kuko ntibanze gutanga ibyo Imana yabatije gusa, ahubwo banze no kwitanga ubwabo. Ariko ubu noneho baribonera kandi basobanukiwe neza ko mu kwigira abantu b'indeba mu murimo w'Imana bari barimo kwinjira ku ruhande rubi. Ibumoso bw'umwana w'umuntu niho abo bantu babaga bari kwishyira. Bari bafite uburyo n'amahirwe, ariko ntibigeze bakora umurimo bari bakwiriye gukora. Abantu benshi batekereza ko gukora umurimo rero ari ukuzana amafaranga. Abantu bagomba kuzana amafaranga mu murimo w'Imana, ariko kandi buri wese agomba kwitangaho igitambo ubwe. Uwahawe itarano wese azazibazwa. Kuba umuntu yarahawe amafaranga ntabwo bivuze yuko gukora umurimo w'Imana ari ugutanga amafaranga gusa, kuko isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka. Uwiteka azakubona ate? Agomba kukubona nawe witanze ubwawe, winjiye mu murimo uko wakabaye. Niba udashoboye kubwiriza ubutumwa ku mugaragaro, ngo ufite impano yo kuvuga cyane, ntabwo wananirwa gufata impapuro nk'izi ngizi ngo uzishyire umuntu wifuriza ubugingo buhoraho. Amazina yose y'abavuga ko bemera ukuri yaragaragajwe. Bamwe bacirwaho iteka bitewe no kutizera kwabo, naho abandi bazira ko babaye abagaragu b'imburamumaro. Abantu bazashaka gusobanukirwa n'igihe ibi bintu bizatangira, twigishije icyigisho ku Mugenzi Ministries gisobanura uburyo uru rubanza ku bantu bo mu itorero ry'Imana ruzatangira ryari, cyangwa se rwatangiye ryari. Ubwo rero buri wese agomba kwitondera imyanzuro afata, kubera ko vuba bidatinze abantu benshi bazabwirwa ngo mwaratinze cyane. Barebereye abari bari gukora mu ruzabibu rw'Uwiteka, kandi batuma bikorera inshingano ziremereye cyane, mu gihe bo bari bari gukorera guhaza inarijye yabo inyungu z'igihe gito. Iyo baza kuba barakoresheje ubushobozi Imana yabahaye, bari kubasha kwikorera imitwaro nk'indahemuka bakorera umwami wabo. Umucamanza yaravuze, abantu bose bazatsindishirizwa kubwo kwizera, ariko bazacirwa urubanza hakurikijwe ibikorwa byabo. Ndagira ngo iri jambo turisobanukire. Buri muntu wese azatsindishirizwa kubwo kwizera, ariko mu urubanza ruzaba hakurikijwe ibikorwa bya buri wese. Mbega ukuntu gukerensa kwabo kwashyizwe ahagaragara mu buryo bweruye, kandi mbega ukuntu Imana yakoresheje ubwenge butangaje mu kugenera buri wese umurimo kugira ngo akize bagenzi be. Buri wese yagombaga kugaragaza ukwizera kuzima mu muryango we no mu baturanyi be, akagaragariza impuhwe abakene, akita ku bari mu ngorane, akitangira kubwiriza ubutumwa,
kandi agafasha umurimo w'Imana akoresheje ubutunzi. Ariko nk'uko Merozi yavumwe, umuvumo w'Imana wabagezeho bitewe n'ibyo birengagije gukora. Bikundiye gukora umurimo wabazanira inyungu nyinshi zo muri ubu buzima, ariko imbere y'amazina yabo mu gitabo cyo mu ijuru ahandikwa imirimo myiza nta kintu na kimwe cyari kihanditse. Amagambo yabwiwe abo bantu yari amagambo akomeye ngo, mwapimwe mu gipimo musanga mudashyitse, mwasuzuguye inshingano z'iby'umwuka kubera guhugira mu by'ubuzima by'igihe gito, nyamara mu gihe imyanya y'ingenzi mwari mwahawe yabasabaga ko mugira ubwenge n'ubushishozi birenze ibya kimuntu. Ubu bwenge n'ubushishozi mwari munabikeneye kugira ngo mubashe gukora imirimo yanyu isanzwe, ariko ubwo mwirukanaga Imana n'ubwiza bwayo mu byo mukora, mwirukanye n'imigisha yayo. Nuko habazwa iki kibazo ngo, kuki mutabesha ibishura byanyu ngo mugendeshe amaraso y'umwana w'intama? Kuko Imana itatumye umwana wayo gucira abari mu isi Uwiteka, ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe nabo. Urukundo nabakunze rwansabye kwitanga kurenza uko umubyeyi yabikorera umwana we. Nashakaga guhanagura ibyaha byawe, nkagushyira igikombe cy'agakiza ku munwa. Nicyo cyatumye mpfa urupfu rwo ku musaraba, nkikorera umuvumo w'ibyaha byawe. Nihanganiye uburibwe bw'urupfu n'umwijima w'icuraburindi wo mu gituro, kugira ngo mpindure ubusa ufite ubutware, maze mfungurire abo rwagize imbohe, mbugurure urugi rw'ubugingo buhoraho. Nemeye gukozwa isoni, nihanganira intimba kuko nagukunze urukundo ruhoraho, kandi nifuza kugarura intama yahabiye kure muri paradizo y'Imana ku giti cy'ubugingo. Ariko ubwo buzima bw'umunezero natanzeho ikiguzi kingana gityo warabwanze. Gukozwa isoni, gushinjwa nk'umunyabyaha, gushungerwa, ibyo byose narabikwikorereye, nyamara ntiwabihaye agaciro. Ibyiza n'amahirwe wazaniwe n'urupfu rwe ntiwigeze ubyishimira. Ntiwigeze wemera gusangira imibabaro nawe, bityo rero ntimushobora no gusangira ubwiza bwe. Nuko havuga amagambo akomeye ngo, ukiranirwa agumye akiranirwe, uwanduye mu mutima agumye yandure, umukiranutsi agumye akiranuke, uwera agumye yezwe. Nuko igitabo kirabumbwa, maze igishura cyari gitwikiye uwicaye kuri ya ntebe ya cyami kivanwaho, icyubahiro cy'umwana w'intama kirahishura. Nuko ibyo nerekwaga birarangira, nongera kwibona nkiri mu isi nshimishwa cyane nuko umunsi w'Imana utaragera, kandi ko tugihawe igihe cy'imbabazi ngo twitegure ibizahoraho iteka. Mbese muntu w'Imana uduteze amatwi muri iki gitondo, mbese urumva witeguye guhagarara udatsinzwe? Mwuka w'Imana arakomanga umutima wawe muri iki gitondo. Kristo aracyari ku ntebe y'imbabazi, arakubwira ngo ngwino usange. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjira iwe dusangire. Soreze ku magambo yanditswe mu Byahishuwe igice cya 22, umurongo wa 17. Tugiye kumanuka tugere ku murongo wa 21 aranditse, umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino. Kandi uwumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza nti, nihagira umuntu uzongera kuri yo, Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo. Kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubu buhanuzi, Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no ku wa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Uhamye ibyo aravuga ati, ndaza vuba. Amen. Ngwino mwami Yesu. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese. Amen. Dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye muri iki gitondo, izina ryawe rihimbazwe. Abana bawe utweretse yuko urubanza tutagomba kurukinisha, ariko kandi uranatubwiye ngo ni munsanye, ndacyari ku ntebe y'imbabazi. Nimuze uko muri, muzane ibyaha byanyu. Twakira reka ryawe muri iki gitondo.